Bamwe mu babazwe n'izo nzobere z'Ababiligi mu kubaga amagufwa by'umwihariko abakoresha ubwisungane mu kwivuza mituelle de santé bishimira kuba iki kigo gisigaye gikorana n'ubwisungane mu kwivuza abafite ubumuga ngo ntibazongera guheranwa n'agahinda bitewe n'ikibazo cya mikoro make yo kutabona amafaranga yo kwivuza. Kumva ko yuko bakorana na mituelle noneho rero tuzanga kwivuza. Mbere nayo bundi nayo naranihebye zuko yuko nazakira ngo mbashe kugenda neza nk'abandi, ariko namaze kugera ahangaha mbona ko yuko nyine nzakira. Ubu nimva kuri iyi ndege nzakira ngende neza nk'abandi nta kibazo. Aho numviye ko bikorana na mituweli nabaye nyambere yo kuza hano, kugeza ubu ngo mfite icyizere ko umwana wanjye ari mazakira. Numvaga ko ntako azagumya akahama mu bwigunge kuko ari nta bushobozi yari afite bwo kumuvuza. Ni nawo mpamvu yagejeje mu myaka 14 ntaramuvuza. Yajyaga kwiga yagenda iminsi 3 akananirwa, aho ntaje kwiga bitewe nuko nta buzima afite. Umuyobozi w'ikigo cya HVP Gatagara Frere Misago Kizito avuga ko ku bufatanye na Minisiteri y'Ubuzima kuva mu kwezi kwa gatandatu k'uyu mwaka hatangijwe uburyo bwo kuvura abafite ubumuga hakoreshejwe mituweli. Kuva iyi gahunda yo gukoresha mituelle de santé yatangira ku bitaro bya HVP Gatagara, umubare w'abafite ubumuga baza kwivuriza kuri ibi bitaro wariyongereye. Ibi ngo bizatuma n'abari barabuza mikoro babona uko bivuza, bityo ubuzima bwabo burusheho kuba bwiza, babashe nabo kugira icyo bakora kugira ngo biteze imbere nk'abandi. Ikintu cyatugaragaye nuko hari abarwayi benshi bari muri societe yacu ari aho ngaho gusa, ariko bari babangamiye by'ukuri batabasha kugera kuri ubwo buvuzi, batabasha guhabwa ubuvuzi. Kuba rero mituweli yarafashije abantu batishoboye kugira ngo bashe kujyibona ubuvuzi, n'ibintu byadushimije kandi ngira ngo n'abarwayi bageze hano barishima cyane kuko bari baraheze mu ngo, kandi utabavuye nk'uko ntabwo babasha kwiteza imbere cyangwa se ngo bagire uruhare mu guteza imbere ubuzima bw'igihugu muri rusange. Umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubuzima Dr Patrick Ndimubanzi akangura by'umwihariko abaturage bafite ubumuga kwihutira kwishyura ubwisungane mu kwivuza kugira ngo nabo babashe kubona ubuvuzi bukenewe kuri ibi bitaro bya HVP Gatagara. Akabashima izo nzobere z'Ababiligi kuba baraje kubafasha kubaga amagufwa, cyane ko mu Rwanda hakiri umubare muto w'inzobere mu kubaga amagufwa. Hari abaspecialiste benshi tudafite cyane muri izi ndwara z'amagufa, abantu baba baravukanye cyangwa bagira nyuma. Ibi rero bifasha kugabanya umubare w'abanyarwanda bafite izo ndwara baba batashoboye kubona ubuvuzi. Ni byiza rero ko dukomeza gukorana nabo bafatanyabikorwa baza kenshi mu mwaka. Nk'uko biteganyijwe, ibikorwa byo kubaga amagufwa ku bitaro bya HVP Gatagara bizamara ibyumweru 2 ahazabagwa abantu bari hagati ya 50 na 60. Nk'uko umuyobozi w'ibitaro bya HVP Gatagara Frere Kizito Misaga bivuga, ku munsi ibitaro ngo byakira abarwayi bagera kuri 200. Mu gihe bataratangira kwakira abakoresha mituelle de santé bakiraga ku munsi abarwayi bagera kuri 80 gusa. Christine Ndacyayisenga mu karere ka Nyanza.